Biriya bintu mujya kurikodinga abantu ngo nkuzaniye amajwi, ngo runaka ngo araguhemukira, ngo aguca inyuma, ngo akuvuga ibi. Kevin? Ni wewe warikodinze, ni wowe uri mubikurusha uwavuze ibyo bintu. Nicyo byarangiye hano bigaragaje, byarangiye uwarikodinze ariwe ugaragaye nk'umuntu mubi. Ubundi umugabo nyamugabo ibyo bintu ahita abibona nyine, umuntu wese nako usibye n'umugabo n'umukobwa ufite ubwenge n'umumama. Buri muntu uzakubwira ngo ndi inshuti yawe, ngo ariko umugabo wawe dore ibintu yirirwamo, uwo muntu ntabwo aba agukunda. Cyane cyane iyo ari kubibwira, niwe muntu aba yanga ku isi. Ngo dore nari kodinze umuntu ngo ari kukuvuga, wowe uri kodinga shawe akeza kawe. And the Yes, nyuma y'uko Angela bimaze kumenyekana ko ari mubyara wa Nazi, byakomeje kugorana, aho Nazi akomeza kugenda akora ibishoboka byose kugira ngo amusige izina ribi, agenda muri kodinga agaragaza ko ari umuntu mubi kuko bamufata atari ko ameze, agerageza kujya nyine amwambika isura mbi. Ariko ibyo byose akora ahubwo bituma bimwongerera igikundiro mu muryango. Episode ya 51 hamwe na 52 zamaze kugera kuri website ushaka.com. Ushobora kujya kuri website ukabasha kuzireba. Niba utarabona uburyo website byarahindutse uburyo yakoreshwaga, ushobora kutwandikira WhatsApp 3 216 28, tukakwereka uko bikorwa. Birashoboka kandi birakunda.